Umva uraho umeze uteze meze neza mbabarira umfashe kizana hano nyuma mbabarira nize telefone utize telefone yawe njye ngize ikibazo icyo kibazo se kimeze gute rero wangiriye vuba ariko ura oya ngubu ngira ngo nabyemera ngira ngo nabyemera telefone udatwara kote ntabwo nabyemera ntabwo nibaza ukuntu njyewe simbyumva ubwo ntabwo ari ugutekamo ntabwo ari ugutekamutwe asanga ari ugutekamutwe sha ahubwo se wari afite kangahe jewe jewe nyafite kuri simukadi zanjye zose njye ntabwo mbyumva hamagara yego aro ni kuri ribu njye mfite ikibazo ejo bundi ko umukobwa yandeze kwa mudugudu muramuteye inda none akaba yikuyemo njye muri bumfashe iki umva kandi ngo mbaze njye guperereza neza ngo numve ngo niba kuko yari yanjye ubu se yaba ari none ngo muhise muza mukanje mugahita muntwara ariko sha ubundi warasoje niwe ndi muzima telefone yanjye yihamagara kuri ribu ubu ngubu ugira ubwenge singu noze urusoro ruri ku mutarimo ubu ngubu ubahamagaye nk'uko bakaza bakagutwara urumva atari wowe waba wizeze none ko babahamagara none ati njye bahamagaye bakaza none sinige batwara cyangwa batwara ngo bakoze amakosa ariko nawe wagize ute aya makosa nakoze ntabwo usoteye ndetse narambwiye ngikuremo umwana afite imyaka ingahe arakuze iya arakuze tubona imyaka 22 urumva adakuze wowe ukaba ufite ingahe 18 aho kuse wakongera ngo tizwa wahamagara ukabwa ko ari wowe yafashe ku ngufu waba ungiriye neza ahubwo se nk'ubu bahise baza gukora iki kuntwara harya ngo uwo mukobwa wamuteye inda ajya kukureka arongera kubwira ko none yambwiye ngo yayikuyemo ndayikuyemo apo dosiye yarangiye gute se kandi yarangiye kandi yakira cyageze kwa mudugudu cyagezeyo kandi inda yaravuyemo nawe ngende kubyumva kwa mudugudu wowe mwihorere arashaka kurya amafaranga yawe y'ubusa akuze ko bishoboka byaba ari byo nanjye mfite abana bo bane beza bankizeho icyo kirego ariko kugezana n'ubu ngubu byararangiye ariko njye ntabwo numva ukuntu umuntu yifata akakubeshyera ngo runaka nenda nkuko babinkizeho unamuteye inda urumva ariko se ubone mwaryamanyira n'iryonyine ariko mwararyamanye kuki se wowe iryo rimo ryemera umva se nkubwire ariko twagiye kwa mudugudu ndabihakana impamvu nabihakanye umuntu yahuraga n'abantu benshi ndabihakana gutyo rero apo niba yarahuye n'abantu benshi impamvu ndabihakanye ntabanyize se ngiye nkaba ndi kugutega amatwi hari umuntu wabigendeyemo ntabwo wibuka hari umuhungu w'inshuti yanjye twari turi ahantu twagiye gutembera noneho ahahura n'umukobwa byamubayeho wa mugabo oya ntabwo nari imari reka mbikubwire nubwo ntakuzi bwose aho reka mbikubwire reka mu gihe ubundi yabaye sinduwiye naje n'ubundi ndimo ndahunga uri guhunga wowe se iki nahungaga ahantu nabaga hari umutekano muke nzi ngo wenda hano nje niho heza ariko naho nari akadefo kamwe ariko se wahungaga iki umutekano muke umuntu w'inshuti yanjye baje kumutwara yabwo n'ubundi aha ntacyo munsigaye makora n'ubundi si mu rugo ntirigende wese yaziraga iki yaziraga ibintu nk'ibyo nyine nanjye barimo barambwira cyangwa sha nawe wavuye yari biri kuvuga oya nta musore hari ibyo njye nabikora ariko ubundi bakwitana njye banyita Butera bakwita Butera ahubwo se bakwitana njye banyita Gisusu ariko kibwira izina Butera bisa numva ko hari umuntu bigeze kuvugaho ahantu mu mudugudu
wakaneke si iwanyu oya ntabwo ari iwanyu njye iwacu ni kure ni kure ariko navuye yongera inama ariko rero ubwo mise byumva ahubwo se aba bakobwa umuntu aganira nabo abakobwa uzabirinda se genda wongere usambane nawe niba gutwara ntabwo uzongera guhura nawe ahubwo ni igitekerezo gahunda abo bafite ni imwe ni ukutwangiriza ubuzima no kudushora aho tutazabasha kwiga none se wowe ujyanye amafaranga ukaryamana nawe ugakura sida cyangwa umutezi cyangwa ibindi bindi ubwo nyine si ubuhashye wenda birumvikana uragenda ukayatanga ikibazo ubwo ni uko bahinduka bagahinduka se wowe barusha ubwenge cyangwa bakurusha ubwenge bagashaka kuguteza ab'isi umuntu ngo bateye amata we none ntabwo wajya ubatera se ibigo mukareka kubatera ndumva wowe uri uwo kunesha umutwe reka nkureke nigendere komeza nuhura nabo uze kubabwira abageni baba bakubitse nta kibazo ubwo ngubwo uzaba ufite uko bisobanura nyine numvaga wenda nawe niba waba uri mu kigero nk'icyo ngicyo sibyo uzirinde kuko bari ahahanze ntabwo ari beza arakubwira ko agukunze atagukunze aba amajije gucika ntabwo ari bakeya naha n'undi rero nawe namucika oya da ibyo ukora byose ibyo utekereza byose uzirinde mu nzira ugendamo sinkuzi n'undi inzira ngendamo zirinde mu nzira ugendamo harimo abakobwa benshi beza buriya bwiza bwabo rero ibyo budukurura bukadushuka noneho kwa kundi wagiye akakubwira ngo wamukunze ibiki n'ibiki tugomba gushaka ibyo twihagarara tukifata njye siniziyumvisha neza uyu muntu mbese ngo idahikuyemo ushaka kubiteremo ugatagira ngo babone ko baza kuntwara neza nawe komeza nyine utumbike ibyo bibinga aho ngaho urebe ko bataza bakakujyana singiye nk'iyo nama inama se nawe nyine komeza wihishe komeza wihishe kugeza igihe ubonye ko byarangiye inama yari ariko washaka no gukundana yabireka wowe wabireke njyewe undeke komeza ujye muri gahunda zawe nanjye kangende ariko njyewe izo ribu ntabwo zabo zankaka aha sawa harya ngo ribu nta kintu zantwara umva garuka hano umubwire vayi ewe banguka byaba bigukoze ku mutima se harya ubu ngubu iwanyu barahaza kandi mugore bana banavuyeyo none se bakujyana nkaba nkubitse iwacu munsi y'igitanda ngiye kuba imbebazi oya niyo utaba imbeba ukaba nk'umuserebanya cyangwa injereri kuko nawe ndabona nta kintu gihe reka sha muri byose natwe ngiye kubajya awe kagire niko repereza ku giti cyanjye nanjye ndeye ko cyo byazabyara ngiye rukwawe amaye ngaho genda niba gutwara ibyo nibikureba